Yes, inyita Mbata TV cya Professor Mbata The Unity TV ibintu byinshi byo bitatunukanye ndikumwe n'umukobwa mwiza hano kuri stade aya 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 Imana iracyari mu bakobwa beza kabisa. Yego murabona kuri screen zacu kabisa Imana. Anaje akunda kuvuga gutyo bikanzetse. Imana ikunda abagore. Yego ikunda abagore. Ariko nanjye nikunda n'abagore kuko nayo yaremerewe. N'abagore cyane. Umugore waremeye nka Mbata Doroji ati uyu nawe ndamuguha iteka ryose. Kabisa ibyo. Cyane. Ariko by'umwihariko Imana iradukunda. Cyane. Birarenze. Ariko Daniel ngo agire cyane. Kama mani zero kona shadi didim. Ishu shadi zero meze neza hano. Shadi ukuri ku Imana. Ibintu umuntu yabicumurira mu ukuri ku Imana. Ubu mana jinga gute ko umukobwa mwiza n'abasore b'indaya bari yanzanga. Ube ubegeza yuko byagenda kose. Ukabishobora? Cyane. Uri umunyamakuru wo mu rubuga rw'imikino ariko by'umwihariko ukaba umunyamakuru wa APRFC. APR ni ikipe yacu dukunda cyane kuyitangaza amakuru n'ibintu bitworohera kandi bituryohera cyane. Abantu benshi bakunda kuvuga ko nyine ibintu bya football wabimenyereye cyane ku bagabo cyangwa igitsina gabo ariko nyine n'abakobwa nuko. Abakobwa hari ukuntu mugira gutya mugafana football ariko mutazi no gufunga barwa. Ugasanga nditwakinye no mu ikipe yo kwishura. Oya ndiye narakiri. Igihe gito ariko muri secondaire bya bindi twakinaga kunabyita nko kwishimisha ntibyari ibintu wenda bya kariyeri byari nko kwishimisha ariko biraho ngaho. Ariko nakuze nkunda football nyikunda cyane. No kugeza nubwo nyine nisanze nyine nkomeza kuyikurikirana no kuyifana cyane no kuyikoraho cyane. Football wabonye ari umwuga ushaka kugaburira umuntu ibyo kurya akabibona byiza cyane cyane. Ntabwo ugiye nakinye football bubatse amazu amamodoka nabikire nakazi nyine nk'akandi. Buri wese afite impano ye. Buri wese afite impano ye. Hari ukora mu biro, hari ukina umupira w'amaguru, wese nyine abafite impano y'Imana baramuteganya. Ariko nawe umukomentateri nawe wubatse amanyo kabisa. Washigenda hafi mwana. Bakunda kuvuga ko abafutubaleri bakunda abagore, wowe niko wabibonye? Oya, n'abantu nk'abandi nyine feelings barazigira nk'iz'abandi bagira. Ntabwo kuvuga ngo bo bakunda abagore, nyine n'abantu nk'abandi. Ntabwo ari cyane n'ibisanzwe. Muri field ya football, iyo murebye field yanyu ya football mukarana field y'abahanzi cyangwa se y'abakinnyi ba filime, mubona twe tubura iki kugira ngo natwe tugire abafana buzure gutya? Urumva futu ni nk'ubunyarabyane ni umuntu wabyinjye babimeze nk'uburozi biramo batakuburyo aba yumva umunsi umupira wabaye atagiye akabura amahoro. Ariko n'abafana basigaye bafite abakunzi, usanga arena yuzuye, usanga ibintu nakabyuze, nyine buri wese nibyo akunda arabyitabira kugira ngo abashe kunyurwa. Ubwira umukinnyi ukunda ufitiye crash uvuga ngo uyu nguyu yaramutse ewana muri aperi cyangwa se n'umwandi bakinnyi kurya aramutse ansabye nahita. Ariko muri aperi bose ndabakunda cyane, n'inshuti zanjye ndabemera cyane. Oya, bose bakina neza ndabemera cyane. Yego, ubundi muri futu ukunda umuntu ukina kuri kangahe? Ingusha mu mutego wose ndabemera mbata. Abakobwa bakunda abantu bataka gusa, bataka batsinda ibitego. Oya, bose njye ndabakunda bose ni sawa, ndabakunda muri aperi bose, n'abana bato beza ndabakunda cyane bose. Hanyuma hari abatoza ba APR n'abatoza bandi bagiye batandukanye. Ubona muri ino minsi ko iki abahinduranya abatoza biterwa n'iki? Kubona umutoza bamwirukanye umunsi ejo biterwa n'iki muri futu? Urumva ahandi sinabimenya, ariko nko muri APR ntabwo navuga ko bakunda guhinduranya abatoza cyane, uretse Adiru uherutse kugenda ejo bundi akaza Ben Musa. Ariko bo ubona ko ari ikipe iri stable, ihora nyine ikunda kugira umutoza umwe kugira ngo amenyane n'ikipe yiwe. Ngira muri hanze ya Afurika abakinnyi babiri wemera? Nemera Rashford na Casemiro. Nubwo ari ikipe imwe muri Manchester, ariko ndabakunda cyane. Ufana Manchester United cyane? Cyane. Ushyira n'akadomo ibintu bya Barcelona ngo bikureba na gato? Oya, Manchester nawo nawo. Uyu mukobwa mwiza bari kureba kuri televiziyo, abantu bakeneye byibuze kukugeraho, byagenda gute? Bakeneye kukugeraho?
kongeraho nkumuhora ku izuba TV nkuri kigano cyo kuva kwambe kuza kwa gatanu kitwa Person Time nyikora saa 2 kugera saa 3 hari umurongo wa telefone wanyandikira hanyuma nta kibazo tukavugana mukavugana ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane ubwo urumva WhatsApp ko bitapfa kunyora gutanga nimero gushya ariko kuri Instagram utinya ko bagusabiriza kuri Instagram wakandika uwase mu magambo mato ugashyiraho akarongo gatambitse rashe ntushyireho AR ugashyira kandi karashe ubwo nirana a na cha na hagusa ariko ko bagiye bavuga ngo umukobwa utari mwiza bamwita uwase wewe kabara muri ubwo nyine simbizi uko byagenze umukobwa utari mwiza niwe ubita uwase ariko wowe ubyoze urubije kandi ukitwaza simbizi nyine ubwo ni kumbyo yabihisemo agira icyo ubwira abafana ba PN muri rusange icyo nababwira ni kimwe iki ni igikombe cya 2021 cya shampiyona dushaka ikipe imaze imyaka 30 dufite ibikombe 20 iki ni cya 2021 birumvikana ko ni ikipe y'ubukombe bitari amagambo ifite ibikorwa icyambere ni ukuza ku kibuga bakitabira urumva Rayon Sports turi kwirusha inota rimwe ni ukuza kitaro kugeza ku munsi wa nyuma dufata igikombe cya 2021 okay ariko ngo araga penalty mwaririye mu gikari oya batawe ya no kadasa ngo cyaba ngo mwakariye mwakariye ko hatuhagire n'igikombe kwa kunde abakozi bo mu rugo oya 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 afa na afeli muze ku kibuga dufane merci beaucoup kandi wakomeza na kuri YouTube channel ya mbatano muhanga like subscribe kandi ukomeza sharing iyi link ku ma group WhatsApp baho kugira ngo nye subscribe zikomeze kwiyongera. Urakoze cyane Mark. Merci beaucoup. Umwe. Turi kumwe n'umuyobozi wa The Warriors Fan Club ya Apple ikomeye cyane hano mu Rwanda. Niyo nabonye ifite ibikabyo bikomeye. Nagiye kubona mbona mushoranye kwa Stellar 8 zose. The Warriors kwa Stellar 8 ku kibuga. Ese kuki byita ibikabyo mbata ushingira kuki? Ntago ari ibikabyo. Oya dufite rwose ibikorwa byivugira. Rero ntago biri hari ibikabyo ahubwo uko wabibonye nyine. Niko biri ahubwo minsi iri imbere turateganya no kwagura uragize uti ngo ni mu Rwanda hano oya marembo yacu arakinguye ni ku isi yose ni ku isi yose abari kureba video bari bagenda bari amashusho ya makwasteri ya The Warriors na makwasteri ya Esteri yarageze mu 8 zageraga mu 8 wabonye amajipe yari kurikiyeho wabonye amavatire yari ariho turateganya kwagura rero ibikorwa bikaba bigari cyane okay umuntu akeneye kujya muri The Warriors bisaba iki The Warriors biroroshye cyane amarembo arakinguye iwacu umuntu apfa kuba afite discipline nicyo kintu cy'ambere tugenderaho ubundi amarembo arakinguye icya kabiri nta muntu twakira uvuye mu yindi zone oya uwo tujya kwakira uvuye mu yindi zone bisabaza n'urwandiko rumukuye aho yarare n'imyitwarire ye tukabona kumwakira kuko twe turashaka kwagura umuryango mugari wa Fan Club ya APR rero ntago twasenya zone imwe ngo tuvuge ngo naze hano oya ahubwo turashaka kwagura wavaho waruri bitewe n'impamvu wenda z'akazi aho wakoreraga ukazana urwandiko ruvuye aho waruri ubundi tukakwakira ibikorwa bya The Warriors rero kugira ngo wisange muri The Warriors usabwa kuba ufite discipline ufite urwandiko rwaho uvuye niwe wabaga mu yindi zone niba nta yindi wabagamo uraza tukakwakira bitewe n'imyitwarire yawe hanyuma rero ikindi ubu ngubu turi gutanga umusanzu wo kugira ngo we muri The Warriors n'amafaranga igihumbi kimwe ku kwezi ukaba muri The Warriors cyangwa The Warriors ubundi ugasabwa gusa nangira abona ntasa neza se mbato ugasabwa kugura iyi jersey ya The Warriors iyi jersey n'amafaranga make cyane ibihumbi icumi byonyine ariko rero ukuntu imeze urasa neza cyane ariko mbata ubundi wayibonye wansomeye ukambwira ibyanditseho APR FC The Warriors 24-7 bivuga ko turi indwanyi za APR ariko ntabwo turi indwanyi ziterana ingumi ntabwo turi indwanyi ziterana ingumi ahubwo turi indwanyi za APR zifana ekipe yacu aho yagiye hanyuma tukarwana amasaha 28 iminsi 7 kuri 7 nicyo bisobanuye uyu munsi ramugize gutya muhita mukubita ikipe mwafashe Musanze mwakayehaye Musanze muyinywesha urwungi ariko nabikubwiye ni rwose ngiye kuzana amanota 3 none ndayatahanye ahubwo ubu ndababaye nta nsize igitego kimwe hano nsize kimwe ariko nzagaruka ngifate ubwo butaha ninza rero nzayikubita bya bine nari kuyikubita uyu munsi nongereho n'ibindi bine byanzanye uyu munsi reka rero dukomeze tugere tugana byinshi byo bitandukanye ngira ngo mugira imbuga nkoranyambaga za The Warriors yes tugira imbuga nkoranyambaga za The Warriors ya mbere ni ya yindi twese duhuriyeho za telefone zisanzwe duhuriyeho ariko tugira na WhatsApp tugira Instagram The Warriors ari ikirango cya APR cyane rwose wayibonye irogo ntabwo ari ikirango cya APR hariho irogo ya The Warriors yego
Urakoze cyane. Kuri YouTube umuntu ashaka kuba kubandikira kuri WhatsApp ubwo ahamagara kuri kangahe? Kuri WhatsApp abanza kwanza nyemerera mbanze ntange nimero yange ngiyewe nk'umuyobozi wa Dewariyazi. Nimero yange ni 07 8 95 94 96 1. Iyo ngiyo ni nimero yange bwite, hanyuma akaba na nimero dukoresha kuri WhatsApp. 07 8 5 4 4 4 16. Urayibuka se? Ndayibuka rwose. Subiramo nayo. 07 8 5 4 4 4 16. Iyo niyo kuri WhatsApp. Yes, yes. Ku bashaka kujoininga kuri WhatsApp urumva nuko ngo mugomba kubigenza kugira ngo ibintu bigaragare neza cyane imbere y'abakiriya. Reka tugushimire nyakuba Perezida wa Dewariyazi. Yes. Reka tuzongera nanone kuri match y'ubutaha, nanone tugomba kuba duhari kugira ngo tubagezeho ibikorwa bya Dewariyazi. Nabonye mufite fan club ishyushye cyane. Dufite fan club ishyushye kandi nangari. Rero ndimo ndahamagarira abavandimwe badafite amazone babarizwamo, muze ni karibu. Kandi nawe ndakuraritse. Ndagusabye imikino yose ujyuza urebe ibyo turimo gukora. Ubutaha ngomba kuba nambaye uwo mupira. Uyu mupira rwose ndabigusha. Ndagushaka kugisenye, turajyana. Turajyana. Kugisenye cyo muri weekend ta. Muri weekend ikurikiraho. Ariko se wanyemereye ubundi mugabo nari namukubwiye. Eh no muvandimwe. Eh ashinzwe ikivuga ariko wa muri. Urakoze cyane, nitwa twagira muri Dewariyazi ko banyita. Nkaba nshinzwe social muri Dewariyazi. Social muri sociability. Murakoze cyane, reka tubashimire ubutani ubutatu zatubegera mu tuganirize. Murakoze.